papa yagiye uri amugore yazanye na madaimoni ni sasu mubandi bise mu koko sundi telefone yanjye sinza na itenge stress zimaze kundenga akubiretse papa naze genda azikumugura amugore w'igari sasu ehe mbega umugore udashowe arashowe yareko nashowe kubiretse nje ni gukomeza gutya ndava mu rugo nshongende mva ko ndiye ibintu sinabivamo mva bimaze kunshyika ngaha uri amugore akubiretse nje nawe gutya turagereka mva turaza kugereka nje nabo nabivamo ase ko imo kundeba gutya aya imo kureba gutese Nese ko ndi bundi bukande bukanzamura kamanuka. Oya, nuko arancheje none nagomba kuzamura. Akugogo ariko muri no mise sinzi ko ndimo kwitwara. Oya, none sinzi mo kwitwara gute. Kandi ugira gatwenge ugaseka nkajya ngo umwana mwiza. Ariko twavugana kabonura nshibura. Nuko bera icyo iyo ndebyo nimitwara. Mubera mama mubi se base nakwere mama mubi. Ako nundi nabo ari mama wanje. Nago nyine nange ndabizi ko nari mama wawe. Hanyuma se nyine kutivuga kuri mama wanje. Ariko nakubiraga mama wawe ndabizi ko nawa gusimburira mama wawe. Ariko nibura ukagerageza ukanyumva ukafata nka mama wawe. Nange nibura ukanyereka ko icyo kizere wakingirira. Hanyuma se nabifata bimavune nk'abo mabikagenda gute. Nase nubereka nkubwire. Ubi cyambere ari kintu nashaka ngo twigane nubwo nangiranye ukambwira nina. Nta kibazo none nago turi ugano uhagaze banza wicara. Musa nkubwiye base tumeze gutya nago babyumva. Icyane ushaka kutuganira. Kobuga ko nago umwana mwiza. Oya ndu mwana mwiza. Kandi umuntu yakubona useka akajya ngo umwana mwiza. Wowe banza wicara. Icyaye. Muzajya negekwa na so, negekwe n'umwana, negekwe n'abaki bose, negekwe n'abakozi. Ariko umwana ararengana, umwana se yagutegetse. Ako babareka nkubaze. Mbaza. Ubu ngubu ujye hari ibintu nashaka ngo tujye inama. Kandi umbabarire unyumve unyumve. None hari n'ibyo nashaka kugusaba imbabazi ngo umbabarire ubivemo ubivemo. Nibitse se mbere ngo naze kumva rero. Naze kukubwira papa wawe ahari. Kugira ngo utambwira nka kuri iyi. Uzi ko iyo nkubwiye ukazamuriramo ijisho undi imbere papa wawe ugomba numva neza nta icyubahiro nk'umugore imbere y'umugabo wanjye. Hanyuma se ugira ngo ndeke kureba. Masi Imana yamaye ubu mbugo ndabyuka njya guterera papa wawe ipasi nkasanga amaze kwimutera mbwa ngo none se ujya ndavuga ngo ina myenda niyo kubereye ukambwa ngo papa ngo mugore ngo arakubeshye ngo imyenda ako imyenda ibereye papa na mbere wose ngiye none se kuburyo ngiye nkanjye ngo yashatse na natangira kumenya ibintu bya mubera nka mutwara nyine none se ushaka ko kuzurira nganze na ifite kuri papa wowe nyine ndabize ni papa ngo waje usanga na papa ngo ngo umwana bugarukira hariho nubwo umudamu hano bugarukira ushatse ne wowe ntabwo urashaka reka mugire inama ngiye washatse ego uko nakugira inama nkawe nako nakugira inama nkuriya mwana nabyo erega mwese muri nk'abana banjye ababyeyi ubona abana niko bibamerera koko iyo bagiye kujya inama n'abandi bana nta kibazo natuje nta kibazo tujya inama umva icyo nashakaga kukubwira ukambabarira akajya muterera ipasi kumumenyera imyenda yambara nakamutegurira icyo kunywa nk'ubu njya kumutegurira icyo kunywa ngasanga bamaze kukimuhereza nakimuhereza akambwira ngo baba yagiteguye of course mba nabyutse nkuko narisanzwe mbikora nkabikora kandi ibyo niwambuza kubikora reka umbwize ndikuzikaga amaze kunyica none se ubundi kutaza sinabikora ngo wabyihoreye nyine nari naraza nari narinjira mu buzima bwanyu ariko ubu ninjiyemo none washaka gutuma abantu banjye na papa ubute nkuko usumva natandukanye umwana na se none kucyumbuza kubikora umva icyo nshaka ahubwo ikibazo ni uko utarimo kunyura umva icyo nshaka ndashaka ngo nibura wowe mufate nk'umwana iso nawe mufate nka so urumva noneho wowe njye mumenya nk'umwana mwiteho nk'umwana na papa wamumwiteho amenye nka papa ariko ntufate inshingano zawe nk'umwana ngo uzikore nk'aho njye nahari ibyo wabikora nahari ariko nahari ntukanukore njye kugakora nkasanga wagakoze najya kugakora nkasanga mbese ubu ugira ngo turimo gutambuka yego ko mara ndubunansetse uzi ko wagira ngo turi nk'abagore babiri mu rugo bahanganye simanganye nawe njye ndakora inshingano nk'uko nakabikoreye papa sinzareka kubikora ubyumva ubimenye niba ari ibyo ushaka se tu ntabwo waretse kumbabaza bobo ko nashatse numva ashaka kubaka kandi ko yarabimbwiye ngo afite abana bakuru nkabyemera numva nishimiye ko nza nibura ko tukabana nagira n'imana ngo bane muri abana bakuru nkumva nibura ko tugiye gufatanya ko nazababere umubyeyi mubi waretse kumbabaza bobo kuko nze ntabwo nakubundi wari muri ibabazi uri muri stress aho ibintu wabigize intambara ariko nawe reba nawe nk'umwana uburyo urimo kumbwiramo ntabwo urimo kunyubaha nk'umubyeyi basi se wanyubashye nakubashye
ukuboko kumenye kubona kubashye none se wenda mbikubwira gute nyine ukabivuga ne aso ntago uze kinyamafura n'icyara nakubashye nubyumve ko kintu utabyumva nase basije gitekereza naye ngubwe n'ikibibogo yego kumande ka mubwiza ukuri mubwiza n'ukuri mwerurira nago nareka kwita kuri papa na icyambaho nta nubuze ibintu mubereye ujye hagiye nko muri agiye nk'ahantu nwo mu ka weekend ukashaka kumwambika costume ndabwa ko costume bayamba muri weekend bagiye out ako yarawe satatu zani njongo mwambike costume ako hari gihe abagiye nko mu nama kandi ari mu nama ukabona iyo costume ya mubera bitewe n'abana giye guhura nabo yere gubanza ukareba umuntu abana giye guhura nabo ukahitoreye bagaciro ko uwo muntu wamuheza n'abantu niko kuzika ngo bibiri bangare bishaka ko dukorana neza uzagiza nk'umwe baze nk'umwe kana bijundu kuno bigenda ubundi ona nibyuze ubuko kurandeba koko nkanje musirimu nkanje ukandeba ko nabanazi ibintu cyo abasimu baratandukanye uburere ndandeba nk'umusimu uciriritse ego ko sinakwitushije gusa basi nimumenya ko batandukanye ubu none muri abo batandukanye base ngambwirwe gushyira basi menye ko uzagiza koko koko ko ari ibintu bimeze kandi ngari maze kundenga aka narabimaze kurenga bitandenga Unde am luat nansete? Sunt doar kijende. Eh? Jena papa se mai ajun. Nimeni nu va vii muba angamie. Jena, jena, ce am kijende? Kijende. Jehe. Ego ko. Nasca nu va. Ego va mai nu va duru. Juju na bimenia. Mugari na mai nu cyangwa ndabona udashobotse reka bwone nama nakugiraga ubwo ndaza kureba no kuri papa wawe basi nabimubwiraho numva iyindi ikindi gitekerezo ameza kuko numva mutwe wanje mbabaye koko sawa kandi twanye aha kunje narumuye bob ngagiye guhamagara papa reka ze mwe kabiri aho mbere isazo kaze mamagare papa ubundi yabonye musekira hajya ngo ndamwishimiye ajya menye ka musekira wose batamwishimiye kandi amenye yuko amenye ari amagufwa kaze na telefone yanjye ahubwo nta n'ubwanzi yajyaga ze mwereka ko mbere isasu ze mamagare papa nono umva mutekere imitwe ngiye kumuteranyaho ku buryo azavuga turasa umwana ahubwo yamfashe koko man mvaka urumna papa wawe bari mu binama bidashira ubundi bintu bimuza kumfata n'ibyo arumva narigeze kuri we bana kime n'undi kindi telefone kimarize ntabafata umuntu ariko uretse kamwihorere ngiye gukora hano abanyarwanda bavuga ngo ni ugukora iyo bwabaga mva urambo ngiye kumutanya kuri papa ku buryo papa azajya amureba asenge kimwe umukozi wo mu rugo akamenye ko umwana yivane mu nda natandukanye n'umugore apfuye hirya iyo ngiri umuntu atanazi hano urande uriya mugore nziva kanze mva nge nawe agiye kubingagera njye mubere indyamirizi turebe maze uzanisha undi nge yigira ndetse ngo umwana mwiza ngo ujye umva ngiye kumuteranya na papa kuburyo azicuza agashaka no kumva njye kano namwihorere kambare ko umva